Ikindi arancinye byatanje. So sinzi aho ndi kwerekeza ubu ngubu, nanjye sindibona, ntabwo ndi kwibona ubundi we pe. James, ni ukuri komeza wihangane, ihangane pe, nanjye ndabyumva ibyo uri gucamo. Gusa sinzi impamvu Jane yakora ibintu nk'ibyo ngibyo kandi. Hanyuma se si ubyibonera, singaya amafoto muri iyi minsi amaze iminsi anyoherereje, singaya? What? Singa ibisi ibintu amaze iminsi ari gupostinga. Ibi byose ndi kubireba, kuko ndi kubireba n'ubundi nibuka yuko bishoboka ko Jane atigeze ankunda n'umunsi n'umwe. Sinzi icyo nakubwira James, ni ukuri sinzi, ibi birenze intekerezo zanjye ni ukuri. Hanyuma Gege, ndumva nshaka kuba njyenyine, ndumva nshaka kuba ndi njyenyine. Wakoze kuza hafi yawe ndi, wakoze kunyumva. Nta kibazo, urabizi ko igihe wankenera cyose mba mpari ku bwawe. So niwe wampuje na Jane, niwe wampuje na Jane Kiki. Hanyuma dore ngo kuko mbayeho muri iyi minsi ubu ngubu, dore ngaya amashusho andi mu mutima, ngibi bindi mu bitekerezo nibyo kera cyane. Ubuzima bwanjye na Jane bukimeze neza, dutemberana, twishima, tubyina. Ndakibuka ya makupure ubu twabaga turi kumwe, turimo tuganira uburyo abantu twabacagaho. So nibyo ngibyo bindimo gusa Kiki. Nibyo ngibyo, reka mbe ndi njyenyine nitoze nanone kuririmba nka kera, ndebe ko noneho ubwanjye nabasha kwishakamo ibyishimo nkakomeza n'urugendo nta wundi muntu. Gusa mbashije kumenya yuko Imana yonyine nibasha kugira ikisezeranye umuntu akagikomeza. Uzi ibintu Kiki, uzi ibintu Jane yambwiye Kiki, ansezeranye ngo James Mana yanjye sinabisubiramo kuko birushaho kubonera agahinda, ariko byibuze basi menye neza yuko Imana yonyine arisezeranye igasohoza, kashobora no kurinda isezerano ryayo ikarihagarara ku ijambo yayivugiye ibihe n'ibihe kugeza risohoye. Gusa James ukomeze wihangane, nanjye ntabwo nari mbizi, nta kundi kuntu nabigenza. Gusa Kiki, nta kwizera umuntu pe, nta kwizera umuntu. Nshingiye ku buryo nabanye na Jane, amamagara mu ijwi ritoya, andirimbira nanjye nkamuririmbira, twishimye tugendana tubana umunsi ku munsi. Ntabwo natekereza yuko ubuzima bwanjye na Jane ari uku nguku bwaba bumeze Kiki. Hanyuma nuko nguko ko nkureke nyine, so nanjye mbe ndahangandi njyenyine. Icyo ndi kubona cyakoze, ngiye kwitoza kubaha Imana cyane kurushaho. Gusa nanone icyo nshimira Jane, yaramfashije, nubwo yamfashije yabanye nanjye neza, yambereye inshuti nziza, nubwo wenda bitashoboka yuko tugera aho twifuje, ariko byibuze basi Imana ntizibagirwe Jane, ntizibagirwe Jane ko yambereye inshuti nziza. Hanyuma Gigi, nawe ndagushimiye mu minsi wabaze mu buzima bwanjye n'uburyo wanyitayeho kumpuza na Jane, byibuze basi nubwo wenda tutageze aho twifuza, ariko basi biranyigishije, nzabibwira n'abandi benshi, nzabibwira n'abandi benshi cyane rwose. Abo umuntu arahinduka, ntabwo namurenganya, ahari wenda nanjye byambaho simbizi. Gusa Gigi, wakoze kunyumva, nta kibazo, kandi nyine Imana ikomeze kurinde, wakoze kubana nanjye, wakoze kunyemerera ko nongeye kubona, kandi anytime wumva ari icyo ukeneye ndahari, urabizi ko twakoranye wenda nubwo tutakomezanyije cyane, gusa ndahari ku bwawe. Nuko hanyuma nyine rimwe na rimwe ucishamo umamagara umvugishe wumva uburyo umeze, sinzi. Gusa nanjye ndagerageza nyine byibuze basi wenda Imana imbabarire, impereze imbaraga zo gukomeza gucamo ibi bintu. Kiki, wakoze cyane, nawe wakoze. Ubwo tuzongera duhore tuganira nta kibazo. So Imana ikurinde.